Izina Liliane rikomoka ku ijambo ry'ikilatini Lilium bikaba bisobanura lili, ubwo nabwo ni mu kilatini ariko nanone mu kinyarwanda bikaba bisobanura ururabo. Liliane ubwe ni amayobera kuko adakunda kwiyerekana wese, hari uruhande akunda guhisha kugira ngo ashimishe abamukikije. Agira ikinyabupfura ariko kandi ashobora gutungurwa no kutoroherana. Ndagusuhuje kandi nkwaye ikaze wowe uhisemo kubana natwe. Ndigusuhuza nkanaguha ikaze ndi Isingizwe Edith. Turi kuri Media Empire aho tugeze mu gice twari ubusobanuro bw'amazina. Uyu munsi dufite izina Liliane, duhaye ikaze by'umwihariko abitwa ba Liliane. Ariko kandi nawe ntabwo hejwe, niba utitwa Liliane ushobora kuba ufite inshuti yitwa ko, ukaba wifuza kumenya ibiranga inshuti yawe. Tudatinze rero, nk'uko twatangiye tubivuga, ba Liliane cyangwa se abantu bafite izina Liliane, ubusobanuro bw'izina ryanyu ni ururabo. Ariko kandi nanone mu bibaranga twatangiriyeho nuko muri abantu b'amayobera, aho mudakunda kwiyerekana wese, mukagaragaza uruhande rumwe kugira ngo mushimishe abakikije. Liliane rero ni umuntu uhorana amarangamutima, ariko nubwo ahorana amarangamutima ntabwo ari umwambaro ukomeye kuri we. Uyu Liliane nanone hamwe nawe byose usanga ari ibintu bishoboka, ariko nanone bigaterwa n'igihe. Arizera cyane ku bintu bimwe na bimwe, ariko nanone agakunda gutsindwa ku bindi. Liliane ni umuntu ugira amahame mbwirizamuco yo hejuru, akunda kwifatanya n'umuryango we kandi akagira imyumvire ikabije y'ababyeyi. Ikindi kiranga Liliane ni uko ari umuntu udashobora kwiyumvisha ko yaba adafite abana, icyo kintu akaba atabasha kucyihanganira. Rimwe na rimwe Liliane nafata icyemezo mu guhitamo kwe, kandi ntabwo buri gihe aba azi uruhande rwo guhitamo. Ku rundi ruhande, ku byerekeye ibyemezo by'abamukikije, Liliane ni umuntu uhora yiteguye gutanga inama nziza kandi akagira ubutabera bukomeye. Uyu Liliane usanga ari intungane cyane mu bikorwa byo kunga abantu, aho usanga ari umujyanama mwiza ndetse akaba n'umukemurampaka mwiza. Mu rukundo Liliane akenera umuntu umwitaho by'ukuri, akabimwereka ndetse ntakinisha ibyo kumuca inyuma kuko ifuhe rye riba riteye ubwoba cyane. Liliane kandi usanga ari wa muntu usabana ndetse akagira ubuntu bwinshi kandi ugasanga ari ibintu bimushishikaje. Ashobora gutanga ibirenze ibyo wakeneye mu gihe ari mu rukundo, kandi Liliane ahora ashaka gushimisha umukunzi we no kumwereka ko urukundo rwe rutagira umupaka. Akenshi ba Liliane bakunze kuba abakinnyi ba filime kandi bamenyera uwo bavugana kabone n'ubwo yaba ari umuntu bavuganye bwa mbere cyangwa bakaba bahuye bwa mbere, usanga basabana cyane. Ngayo nguko ibyo nibyo biranga abantu bitwa ba Liliane. Niba witwa Liliane ukaba uri kumvira izina, twandikire muri comment tubwire n'ibyo tuvuze bikuranga. Niba utitwa ko kandi ukaba uri kuryumva ariko ukaba ufite inshuti yitwa ko, ushobora kuyisangiza iyi video kugira ngo ubashe kwiyumva cyangwa se ubashe kumenya icyo izina rye risobanura ndetse n'ibimuranga. Reka dushimire rero nanone buri umwe wese banye natwe muri iki twari ubusobanuro bw'amazina, tunabashishikariza kutazacirwa n'izina tuzagezaho ubutaha. Mwari kumwe nanjye Isingizwe Edith, turi kuri Media Empire. Mugire ibihe byiza.